mwiriwe neza ni Blaise ni Tessy ni Colombe ni The Play cyangwa se abantu bakugezaho cha kiganiro kimwe kijanye n'umuziki mwisha amagambo bari make ya doreko usanga tugufana mu byishimo tugukubita mu bindi byishimo Colombe VIP urabo sino no wambaye nga machine gun keri nono kabisa nono swag wagira ngo numuhinde uvanze n'umunyamerika be quiet ni fresh drip aha Tessy Beans. No, we must have it. Ariko umuntu wakwambitse uno munsi. Wakwigumiye yambika se. Ko ni kofu yifite. Ye kofi. Ariko ja. Ubu nuko uvuga ngo umuntu udafite Beans nashaka nazegerete se. Kibintu biragoye cyane. Sure, bagomba kubimenya. Tugaruka kuri session ya kabiri kuzo kubereka ki. Aha, mumeze gute? Fresh. Aha, Colomb. Nta kibazo. Muziki mwinshi rwe mwakoze umuziki mwiza cyane mbonye munyibukije umuntu bita Elephant Man. Hano uyu mugabo yakoze indimo nyinshi na bakade nuna na bande ariko yari yarazimye. So yagarutse none ari kwigana indimbo z'abantu urumva atangiye kuba nka dumba neza neza. Urumva ko ariko nani? Eh. Erega dumba ari ku umustar no misi. Subona ko ka drip amba ndase. Eh nini ah dumba ugarangurira kantu. Aha reka tubasuze rero atunabifuriza umugoroba mwiza tuje kuwafata neza mu gihe cy'amasaha abiri ngira mwabibonye umuziki mwishwa gatanu uko biba bimeze amagambo bari make ya bitewe nuko tuba tuzi ko mugomba kubyina abenshi ntago mwasohotse actually utubari twafunze ebana mugume mu rugo tuba kubita ibyishimo mu cyaro bafunze samoye eh no nubwo ngubwo abantu babazasa muduha nabonye anyway ari joke maziminsi ari joke maziminsi ivuga ngo samuduha airlines narayibonye ntabwo ndabyemera neza ariko ikintu nzi nuko iriya ntabwo byashoboka samuduha wabona ni nk'agace wenda ko muri Malawi gakize ariko nago nakwemera ko ari samuduha yaro kamema ahantu atari na linya taxi hari gira hari nabyo nzi neza anyway ndizera ko abantu bari samuduha mukomeje kugubwa neza uno mugoroba ahantu hose uri mu gihugu ndabizi UN club uno munsi na club zihari uyu munsi tugomba ngo wabasutse ikiganiro the play bagacike eh arije barabambira ngo mbahama records ngiki ahantu rero uri ebantu muziki mwishi no musura kugera uno munsi tugufitiye umutumirwa yagiye mu cyo bise ngo East Africa Got Talent umusore wakoze hip hop abantu bakanyurwa byatari ndetse aza no gutsinda ajya na Kenya aranagaruka ariko nubu akaba afite ibikorwa urumva arugiye urugendo rw'umuziki rugahita rugarukira no hafi so uyu musore yarabyiyemeje cyarimo abantu bikije basiga bagira amahirwe bona na bintu byo gutinda hano warabibonye ariko mbere byari bigoye reba ba ali nsango reba bagabiro bagiye muri 2000 niba ari nakangaye tukiri muri gardienne yari struggle satari ariko umupeteje umuntu abakubite hip hop bitwa Taycoon degree je mon etagenda muri East Africa Got Talent arabakubita barabagabo baravuga ati mukubona eh ara hano tujye kubireba byose urumva ko hano turaza kubabwira byinshi n'ababwira byinshi abafitiye ndetse murabizi ko tubanza shoe game handi tureba rwa rukweto no munsi yambaye ndakeka ko rurubuye rumeze neza mukwize asanga nari amadorari 300 hafa ngaho ah umuntu wambwiye amadorari numwe ukabyara nyine never no ese we black widow mwe muramuheruka ko na yese je kumusuza abana biya mwana sha ngaza nakumbura Hey, Colombe, no musi stili meze gute. Niki dufiti? Umuziki umeze gute kuberako hari giye abantu bari mu rugo wibuke ko DJs benshi bafashe uno mugoroba bafite gahunda yo gukora live kuri IG bagakubita abantu mix bari mu rugo. So natwe rero tugomba kuba turi hano turi kubafita ibyishimo. Yeah. Sure. Reka turebe, reka twinjire kwanza ni ya mbere. Dite twakira n'umutima rwacu munsi. Tycoon degree turaza twamwakira mu kanya gatoya. Mubwire ko ari The Play ni BTM TV nje ni Blaise Tessy alongside my brother DJ Colombe umwe mu ba DJ bihagaze mu gihugu cyacu Jeff ndetse na Trésor. Turaza twibuka cyane ntugire remote n'uyikoreho gumaho ngaho n'umuziki mwishi amagambo make. Alright, turabona ko dushe twigarukira reka mbaze nifurizire uko ridashira cyangwa se rest in peace ku mugabo wita Juice World uherutse kwitaba imana bitewe na overdose y'ibiyo bya bwenge akaba ari umugabo umwe wari ukiri mutoya ndetse akaba afite n'amafaranga menshi cyane abaraperi mugabanye ibiyo bya bwenge bro ibintu bimeze nabi mugabanye ibiyo bya bwenge umupeki yarari abantu bose muri rusange ariko abaraperi nicyo kintu kibazwe so sometimes abenshi abaraperi menshi bari wawa aba RnB nabo ne nabo bona so urumva mba mfite Poof.
Anyway, karibu bro, karibu cyane. Tangira ubibwira mu buryo bwawe. Nibo bona bidakwiye kuki umva konsatura beat mudushinjerega byinshi gusa burya nawe tuzajya mwayijwe byinshi muri njyana no muri nkomere nyinshi Taycoon ndi budaza cyangwa beat bwo pfigirwapo kuri uyu munsi na garito zinareze imisozi agahuru gake kabasebye rwapo ngo n'abagenge muve mu bugambo ngo ubutumwa kimwaka gakoko kamwe kabazonze ntabyo kuhava ndavuga ukore ni baba rusare twageze TV kandi si nkwama Kubwiye ngibi bintu biraza gushya kiraza kurenga umufana ahangaha umusore witwa Taycoon cyarenze umufana reka nkubwire kuri bukomeze uduha ubutumwa bugufi ya cyangwa se ukaduhereza icyo bita WhatsApp message aho ngaho kuri iyo nimero uri kubona kuri screen yawe cyangwa se ukama DM on Instagram Twitter ukadutwitinga ni BTM TV Rwanda aho ngaho itutubona ndetse niyo Twitter iraho ngaho ugetura no kuri Facebook hose tukaza guhuza neza ebana bimeze gute kwa rubuze bana ariko se nyuma ya East Africa Got Talent twara kubuze ariko batesa babakambira ngo uzaza ariko nanje mukwizera turakubonye no kuvuga ngo hari challenge managenda ubura nazo muri Got Talent murabizi na Lady Zinze songe ya Papa Sukari ndibuka neza nanaliza nyimano muri kabisa nyuma ariko nyuma nahuye na management sinyimo rero umvise nyimo ni management nago ntago hituza ku mativu ukomeza guhinga tuhagarika ndego ura nitangaza makuru kabisa uri kuri management ubundi kuri management se wanafite umuzigo uri cyabyo bintu urabegarukaho reka mbanze nikorere show game yanjye mbanze nebe urukweto wambaye kwa ko nanjye ndi kubona hari ukuntu tubangamiye ariko turasa kubimenya neza mu kanya tumaze kumenya ubwoko wenda natwe ikintu twakora gusa ikintu nzi neza nuko Taycoon buri gihe yaje abazanye inkweto abazanye style cyashya araza kutubwira ariko no muri East Africa talent yari yambaye neza yarameze neza kabisa so reka tuanze duhere kuri show game tesi niwe mukobwa wa mbere mari muri East Africa nzi uri kumva utera imitoma abahungu so urumva rero ni umukobwa wirwanyeho show game twagiye inkwe turayibona ni inkwe to nziza sha ntagari yizingi kabisa reka tugende Taycoon inkwe to yawe itwa gute ba bro hindukiza neza nga harakano nabonye ntazi ngaka ehe ngingi bayita fear of god ni kwimweto yitwa no kuvuga ngo ufite ubwoba bw'Imana ari kumva tugombara zino nkweto ngoma umuntu utambara izi nkweto za Taycoon inkweto ihagaze gute amafaranga uravuga range ntago uvuga range no kuvuga ngo iri hagati ya 40 na 60 Wow. Yeah. Ni bon ni inkweto nziza izamuye abantu bakunda sneakers hano ebana ni mama yake kabisa aroni fresh kumva gahita kubita kandi kantu kaga complete kameze neza wenda reka amafaranga tuyihorere yambaye umutuku umusore n'umweru urumva akaza kuzamo n'umukara ni ibintu byerekana ibyishimo nyine nakubwiye turava mu bwiza tujya ku mubundi kuri no mugoroba ahangaha Taycoon agiye kutwinjira mu buzima bwa muzika dore ko ubushize aza twamwinjije mu bintu byibijyanye n'indirimbo gusa tutamubajije se byaje gute kujya agiye muri East Africa Got Talent kugira ngo agire byinshi mu muziki we reka turakaririmbo ke yakise my name kana tumenye ningira ngo muri niko waririmbye bwa mbere ukigerayo so dute tunamenya byinshi tubwirana hano muziki we wawehere kubera ko ndabona ibi bintu bitari buze koro kabisa alright it's Friday nakubwiye ngo hano turabikora uyu mugoroba ni Tessy ni Blaze ni Colombe anga dufite Taycoon degree umwe mu basore barapa neza yavuze ngo azaririmba ari kuva baka muzemera ubu none afite na management dore ko byari bigoranye mbere wenda ni ko aje kutumeresha neza mukanya reka duhite tugaruka twihuta Jeffrey katukira karimo ngo bakise ngo my name ni Taycoon degree umusore wanje arabivuga neza arakubwira ati evuga izina ryanje nimara kuryumva ubundi ngukorere ngukubite bya byishimo nk'ibisanzwe ite kurumva ko ni Taycoon degree ubu kubwira nyine ntacyahindutse Taycoon umuziki wawe winjiyemo gute dore kusanga umuziki abenshi bawinjiramo bigoranye wowe wawinjiyemo gute ko ngiyewe nakubonye uravubutse pufu isupi ba sema name ise byagenze gute wawinjiyemo gute nge nangira music na mbere narabyinaga ubundi narabyinaga kera niga high school ndumva ufite impano nyinshi ntabwo ari iyo ngiyo gusa we yagiye ngira ibintu by'impano nyinshi ndumupiti bigenda bihinduka abanza kera mba mu bintu bya acrobat n'ibintu bya karate acrobat zakuma ibintu by'amabibo njya mu makuru yo kubyina gutyo nabaye umubyinnyi so niga mu wa kane ndabyibuka muri secondaire ndagiye kwiga mu kigo cyitwa aspeka ngeze yubwo nari ndi kumwe n'umupiti twicara tukaribwira mani igomba kuririmba indirimbo ku munsi wo kwakira abanyuka kabisa
ati koma kumera ka beat ndo kwandika indirimbo bajya mu kamera beat aho ngumva ibintu arapa ngumva tujye nakunda kandi ngo dayipa ngumva ngo ngiye nakunda arapa ukumva arimo aragukubita twamusaza yo kukora ngo ngabanze indirimbo z'abandi basani ngabo ngo ndakumva ba Rwanda man cyo gihe baje poli cyo gihe bari bari cyatari no no ngamukubita ari indirimbo ndakunda gahitwa ngo mukaraza icyo gihe yanoza ya Rwanda mare fite bitero nka bine yo andara inyoye yose turatiho gato ngo bayi nako dayipa ni zamani ni zamani akwende ko ndibuka wese komba ho man no no nyuma uwo mujama nano kumukubitira agafoka ku mwango ko muri iyo ndirimbo gatoya mubeshya ngo nakanje bukiye mu gitondo tumusa turarenze tumfashe kwandika iyo ndirimbo mufashe kwandika iyo ndirimbo bisanzwe no bibintu ahubwo biri kugenda biza neza ntajya kugira ibintu byo kumva naririmba gutyo gusa nubundi nakundaga hip hop nkuko n'indi ngoma rwa Riderman nakundaga yitwa ngo yavuga ngo simbuka jya mu bire nyina w'indagandure no no icyo gihe ndabyibuka yabyinnye muri nyirarugo kera no icyo gihe nyuma isho iri bubu uwo munsi urumva naragezeyo mpitanye na muri kuru yo kubyina ndi performing ndi gutwikura bizi ibintu bya high school yewe nagiye kubona mbona hombaguye ma turabizi n'ibindi turarukarashije tugende yewe ni uwo munsi nagiye numva mbabaye ariko abantu bagiye kwiga nahise njya kwiga icyo gihe ni GSS ishyogwe noneho nahise njya kwiga ewana ngezeyo muri class nigaga mu nasanzwe abahanzi batatu ewana umuri rukabura ewana yabaga ari indirimbo buri munsi bagakubita kuri pipiri ewana byatanye nta kindi dukora ni ukwandika imirongo bigenda bizamo gutya ahubwo noneho nyuma ntangira no kwandika indirimbo nkaba nayirangiza kuyandika atari kuba umuntu utuntu tw'utuntu dutoya rimwe noneho nibwo nagiye ahantu nzamuhanga noneho navukiye n'ubundi ari ngiye ngiye gusura mukecuru wanjye icyo gihe ngezeyo mpura n'umujama witwaga Thompson yo ndamushimira cyane twara ubu yarafite studio yari yitwa Revolution icyo gihe G Bruce w'umuhanzi yakoraga wow. Production akora na production nibwo nahuye nawe ndamubwira bro siko nsigaye ngenda aho urabizi ati kagenda mukubitiraga freestyle tukajya muri studio ahita azabura muri studio mpita nsangamo beat nuza nimba arakora G Bruce New School yo New School zari zimo ziranze icyo gihe zimeze neza kabisa yo mbanguyemo mbanguzi iyo ndirimbo yitwaga Dance With ndayikora weekend yakurikiyeho yari yasozwe yari yayimereje ako nta bintu byo kwishyira kuri YouTube ariko kuba nyitunze gutyo gusa akaba n'igihe CD wayibuze rero nta na flash ifite rero icyo gihe hari show yari kubera ntuza yari kubera ahantu ku kabari kari hafi aho ngaho yitwaga muri La Difference icyo gihe hari show batumiye deficit icyo gihe yagisohora bityo ngo ameze neza byatari na son yari yaje kuharirimba n'abajya witwa baganza yewe niyo ni stage ya mbere nagiye ariko ndarabuze nawe ubwoye muziki uraryoshye nta kindi nakora meze nakunda ewa ngeze secondaire gitube kwishurwa nari ngisube ngiye S5 nasube ewa no mbaza ni imizigo bari bamenyereye mbyina yatuma nkuko ngameze neza nuko nakoze music hanyuma se uratubwira nihe challenge wahuye nayo muri urwo rugendo rwo gutangira urumva ko wowe watangiye ari ibintu bije gutya gusa utangiye bikora biraho bisanzwe ahubwo ndangije kwiga nibwo nagiye mpura n'ama challenge hari ikibazo ubona ari ibintu biri izinyi yego ugera mu kibuga ugasanga music iragusaba amafaranga ari nka high school music iragusaba amafaranga igusaba kwigomwa byinshi yego niba ari ukweto wambaraga bikagusaba kurureka ukajya muri studio niba waragendaga n'amaguru bigusaba gufata bike ntagire umuntu ukubona muri bus atazagira umuntu duhurira ku murongo akavuga ngo usaza Taycoon mare umuhanzi ntabwo bikugira umuntu udasanzwe oya ariko abantu baba bi-expectinga ko urwego uriho ndenze ugaragara cyane sibye ko ni nabyo nibyo rwose ibaze urumva atari amahirwe yo kuba twicaranye n'umustari amafaranga asa nyuma yo kuba umustari amafaranga ntabwo aza mbere yo kuba umustari nibyo nivuga ngo ubanza kuba umustari nta mafaranga ufite yego aha n'igihe uba umustari ugasanga ubustari nta mafaranga bukwinjiriza mwaka ugashira undi ugashira ayo mamoto noneho n'ibiki byose ewana ntabwo uzasanga umujama yararize ati iyo umwenda yicuza impamvu yabaye umustari abandi warayini danje ibintu biba bigoye byatari ariwe ariko urakoze Muhanga wenda reka duhite tuva i Muhanga Kigali noneho waje kwinjira gute kugira ngo wenda tunabone Say My Name kuko wagiye muri East Africa Got Talent ufite Say My Name nyabundi ubwo ngo nyuma ndagije nubwo mperere mikoraga sukuru nyine biraho byo kwiryo byo kwiyamiza ya noneho nyuma ndagije secondaire mbona abandi bari gukora mbona nta biri bintu bari gukora ntakora nanjye ndavuga nanjye ndabona nakora na ishinda siyo rimwe itangira kuzamuka ba mukadafite gihe na bagenda nasi n'abajya mu bitwaga ngo ba bamirabyo abantu benshi bari kugenda bazamuka kiragiye noneho icyo gihe Elvis Beat
ndanamushimira uri kuri aba high vibes kabisa ya uramu chamani wewe wabwiye ati bro woza ntaga capital dukore ngeze icyo gihe nasanze adahari nari ngiye nari naranze indirimbo hari indirimbo ya madod yitwa madodence ya big shop nari na yandikiye kava nyine nayisubiyemo nyishya mu kinyarwanda ariko wayangije se wari wayikoze fresh ndarayikoze wari wayihaninye kabisa simo neza kabisa nari nayikoze nari recordings icyo gihe ndayisohora ishusho rya hanze mariga gukubita kuri YouTube account yawe kiri cyashe kukanya ubyumwe ribinga bore yange yemaze kugira ntuza views ibihumbi bibiri ndavuga ari eh ati bya bintu byashoboka siko bishoboka ama comments ibona abantu bakunza ibintu byanjye gahura n'umusa eh bro uzikura pa neza ndavuga naho ko none ngiye kuba kubita imizigo ya danje ariko none icyo gihe cyageze ngeze mu bintu byo kujya kwiga university n'iki bandujemo gatoya njya kuri coding amanene yarangira cyo nyuma yaho nibwo nabubonye ari amahirwe kwa applying muri South Africa Got Talent nanze ko bizanabera mu Rwanda natanze aka video maze gutanga aka video nyuma numva aramagaye tuwe wabashe kuba selected muntu uza muri audition ya mbere ngoma kujya muri audition ya kabiri muri Kenya na Nairobi hanyuma se ibintu bya East African Got Talent wabimenye gute na makuru bagwaye cyangwa n'umuntu wabonye impano yawe aravuga twa Divic mujamaje twa Divic yagize ashya aramamagara ati mani gameze bite ati ara marushanwa East Africa's Got Talent waza tukajyaye tukajyajyamo tukakora ka video nyine ko kubyina ndagusege maze tutabyana naranabyinje urumva ndabyina iki koko yabaye na mundi ni urabona ndi kubyina iki kwere yego ubwo rero ndabwira nti wapi kabisa nje kubyina ntangaje twapi kabisa ntago biri gucema neza byararanye ntago najya mu ngiye kwikaraga no no nyuma yaho ndongera mbona iki link mbona inuza cover iriho igihe ihongo nimero ngo uri mu Rwanda ushobora kutangana ushobora nimero ushobora kohereza agace ka video n'iki n'iki ibintu ariko mundi bidisha wagerageje ntareba ndinyitanga gucya ari ibintu by'imikino numva ngo rero ngo byabere kimisagara ngiranga abatanze aka video bahisemo bajya kimisagara ndituza ko mbuga bagiye kimisagara n'abandi none kimisagara nyuma yaho birangira nzi ko nyine byarangiye nge batamisemo nyuma na varama magaye muri Kenya baje kuba nominated ngomba kuza muri audition indi shaka ibyo ngo by'urugendo yero favor ibintu ngibyo titura kwishura bakwishura ariko ngiye kwishura ariko ikofi n'ubundi abahanzi nyarwanda kenshi ikofi ikunda kubagora ari ukuntu bakubwira ati ngwino muri Kenya ukareba ati se ubu ni ngenda amafaranga ibyangombwa n'icyo byose barakwishura ibintu byose cyangwa kuva tuvuye mu Rwanda n'abandi twari turi kumwe twagiye baduhostinze kuva uvuye hano mu Rwanda kugeza ugarutse abasore nyine mwamwe mugezweho ndumva tugeze kure twageze muri East African Got Talent no how was it like kuba uhagaze kuri iriya stage ni experience wahakuye wowe nk'umuhanzi nyarwanda oh nagezeyo mbere yo kwenda tugera na stage narebaga impano zihari ndetse no ndeba American Got Talent none wabona n'abandi bari mu ma practice amakuru babyina arinze mani byatare ukabona wenda bamwe bafite na support ikomeye kukurusha bakora ibintu by'amasporo iki n'iki ntabwo nari bukunye none ndabona nta muri pendi mo ndabona ariko se ibintu ubundi bimeze bite no rero no mu Rwanda nkabona hari nige mu rapero urimo njenyine niwe wari wavuye mu Rwanda n'ubundi nubwo nta makuru nari mfite ndavuga nabi bishobora baranganyura n'umucyo no bango nagize ikintu cy'ubwoba ukibaza niba ndi banyura n'umucyo no hanyuma yaho nibwo batwigiye japo ubwo nara practice inze ndavuga ni akamure practice iyi beat yanjye bashenye gwemo fresh ibyo bandi bakome neza akavuga ati umuhungu arabizi amara nibwo ntatambuka niba urabo mu Rwanda mu rugo nasize mu rugo abavandimwe simba se bye byibuze umuhungu yakoze ibintu byiza umuhungu yirwanyeho ntatambutse hanyuma ewan ngeze kuri stage nakoze bwabaga abantu barabibonye videos twarazibenetse bwana pass eshatu zose mbita pass ka muri audition ikurikiraho ewan experience nakuye ubundi ngo muri make no kwitinyuka no kwitinyuka ibintu byose bishoboka anyway wenda sinje kugira ngo wenda ntubaze ibijyanye na hariya cyane nyuma wavuyeyo abanyarwanda bakwakiriye gute mvuyeyo abanyarwanda banyakiriye neza itangazamakuru ngo tugwe interview abo ndabona ari nzi abo ntari nzi abanyamakuru bavaga bikomeye cyane ku buryo kubabona nyine babiri na confidence ufite zo kuba wamwapproaching umuntu usabanduza support ukumva araguhamagaye harimo umuntu wantunguye nka Gerald Mbabazi izina namwe numvaga mu matwi yanjye mwumva ari izina riremere byatari amagara ngo ati bro ariko watwitse abantu byatari ngira ngo nk'umujyama ahita bwa iwana ni gake gake ibintu bimeze neza namwe ati Gerald Mbabazi kuri RTV wazanga guha interview muri Zoom kabisa
mbona ninguye hasi naravuze ni bya bintu byabaye wallahi tugeze kuri NBA I know you are badekati abantu benshi baransupportinze bashyaniga kare aka video abantu benshi n'abatabashije kubibona n'abatarabashije kubibona icyo gihe n'ama TV mu Rwanda menshi yagiye bivugaho ni ibintu byambereye kiraro uyu munsi ahantu magazine kuri East Africa's Got Talent no kuba mfite management no kuri East Africa's Got Talent ya kuko nabashatse ku managinga no kuba ari babonye ko ibintu ndi gukora hari cyo byatanga anyway reka twihute cyane uvuyeyo indirimbo ayisukora yitwa gute hari indirimbo nari mfite ahubwo muri studio mbere uko njayo yitwa papa sukari wari ufite muri studio mbese yari n'amashusho yari yararangiye kuko igitero cyarishaga nk'umunota ubanane naba komye byatari cyarishaga nk'umunota urenga kabisa igitero kimwe kuko ngo ba kuko indirimbo uri kuririmba gusa uri kuri stage mu performing ni iminota ibiri wakiramo iminota wajemo bakwakiriye uburyo wasubijemo ibintu uburyo ama comment bateye byagwaga mu minota ine cyangwa itanu none bahitaga bagenda bagabanya ibintu bimwe kabisa niyo mpamvu ariko biragaragara ko baby editing kuko ni sebanera tuya tu video tubana two turi correct kabisa eto turi tumeze nka tesi all right leka twihute cyane tureba aka karirimbo wakise papa sukari urazi ukatubwira vuba vuba kuko papa sukari nzi na mama sukari ngumva tugiye kubihuza cyo gukombaina gatuye ubona mu mwihore byihoreye no reka twihute cyane mwibutse kari the plan kuri BTM TV turagarutse mukanya gato reka turakarimbo ka Taycoon degree ya soho nyuma yuko avuye muri East Africa's Got Talent hano niho abanyarwanda bari batangiye kumumenya ari kumwe na Hasin all right turagaruka twihuta cyane ati papa sukari we ebana be quiet ahangana umugabo Taycoon akarimbo gasohoye mwaka ushize aho abantu bamwibazagaho byinshi ndetse nirushanwa yaravuye mu koryo rimeze neza ariko ukarimbo gasanga koko ni n'umunyarwanda warukwiye gukurikiranwa dore ko ari kumwe n'abantu batandukanye aho haje no kuzamo rino tsinda rya bari gita gutera ari tsinda ryajemo ry'aba babyina ibinyarwanda babita bitwa himbaza something ya nabo na himbaza arimo nayoberana hagiye so babaye bakabiri nayoberana n'abantu beza cyane kuko bageze kuri final byari biryoshye cyane anyway reka tugaruke hari ukuntu ubona Hasin ari umuntu uri calme buri Hasine yaje ahangaha Hasine aherutse hano ariko abacecetse nyine mbamora ari umuntu utuje ni yarapa nyine yagukubita fiyo ukajya ubona ariko icyo ukuntu uravuze ngo ni maki oya nakubetse bitewe no kwera oya uziyashanga no agira ngo biranungwe n'umujamani dore yashaka ajya yicara akajya yurya ariko Rasine n'umwe mu ba rappers mu Rwanda dufite babikora neza ahubwo ubu kugeza ubu ikibazo dufite ni igeno ry'Imana ni destiny kuko uriya musore umva flows abafite ukuntu ziba zimeze azi no kwandika actually ni umutipu usanzwe ariko indirimbo ye nshyashya ni afite indirimbo nshyashya Taycoon mwahuye gute na Rasin abasanzwe benshi bari muri industry twagiye duhura kuri Capital Record niho nari ndi gukora niho nakoreye ari manem mpuza iriya ndimo neza bari abahungu bari muri high vibes bose niho bakoreraga Arasine bakingo hala abasanzwe benshi bari muri upcoming artist niho bakoreraga hanyuma niho twahuriye Rasine yumva ibintu ndabibasha nyine gake gake ya na high vibes ijya itaratangira neza nyine hari studio high vibes hirya
tukaburirayo n'indirimbo yigeze gukorerana n'umujyamo witwa Gafrechid icyo gihe ndayibekinga n'iki tugahura mu studio nyine ya movement yo muri studio bashyizemo beat muri kwikiringa n'iki mugiye namugirana ubucuti nabonaga ari umuraperi ubasha ku buryo twakorana ikintu kikaba cyiza ndanifite yasije mu Pascali ndavuga uyu muhungu bitewe n'uko nazikwandika neza iwana katukorana byatanye ndamubwira iwana itaza turakora kwa Chris Chitara muri IW Court yari studio nziza Chris Chitara ni umuproducer mwiza ya ni umuproducer mwiza turakora tureba Fabra Bara muri Breastwork adukorera video iwana ibintu bigenda neza alright niki niihe feedback wafanye muri iriya ndirimbo wenda kono bundi zina wari waryubatse waruvuye muri Kenya abanyarwanda bose baguhanza amaso kandi ari nawe usa nk'umutwari tuzi cyane kurushana na Lasina hanini kuko nukuvuga ngo wewe warablowinze mu kanya gato Lasina yarahari ariko ubona nyine ariko wowe wenda opportunity wabonye ko warasohotse ugasohokera igihugu cyasubiye nukuvuga ngo byabaye nk'amahirwe yo kuba nayirika abanyarwanda nubwo bitamutiye neza kuko nayi promotinze igihe gito cyane ese sinjya muri management ntabwo byari biri kunyemera kuba nahura n'itangazamakuru n'abari bari bari kungurikirana hari abafana banjye ahari hose ntabwo byari kunyorohera byari ibintu bigoye icyo gihe cyose gishize nta stage nimwe ndajyaho yo kuririmba na uyu munsi tuvugana ni ubu ngubu nibwo ndi kujya ku ma TV kuko mfite song cyashya yindi yitwa Mamari kuvuga ngo icyo gihe narayisohoye yari kundwikira byatari amazina amwise indirimbo zayo ni ukuvuga ngo hari amazina bagomba gutwikura nka mamari noneho uri kumva uhita wavukura mama nyine ni mama mari ese kuri ako visa tayito Rasine icyo gihe twarisohoye turayi promotinga ngo ubu buryo yari ubushobozi nari mfite bwo kuyipromotinga ntabwo nabukoresheje bivuga ngo byabaye ngombwa ko nigomwa kugira ngo mbone icyo nyine yikubona management hano mu Rwanda ni ibintu bigoye yibonye rero uyifata nk'amata y'abashyitsi gakiye wirukanka ahubwo ukagendera ku byo bagusaba naho wabona bakoze ibyo basabwa ugakomeza mugakorana kandi burya iyo utegereje wihanganye mbye ni gukora ibintu byiza uyu munsi nibwo ndibo ndabona umusaruro wo kuba narategereje mwihangana yego washize amezi menshi mu kwa kangahe mu kwa cyenda mu kwa cumi mu kwa cumi na kumwe mu kwa mbere mu kwa kabiri uyu munsi turi mu kwa gatatu urugendo ntabwo byoroshye habe na gato iyo umuhanzi ushaka kujya kuri stage cyane ushaka kujya muri studio ushaka gusohora indirimbo runaka nyinshi zishoboka niyo mpamvu ya movement wakoraga nk'umusani ibihagaze uri kuba nk'umuntu usanzwe kandi usigaye uririmbira mu cyumba iwanyu gusa urugo